kubeshya uri kubyumva baryita kubeshya ariko muri ko kubeshya ntabwo ariko kubeshya imana yagushyiraho icya eh cyo cyo ntacyo imana yagushyiraho umva icyaho yagushyiraho icya umuntu ama yongiye kumara akavuga ati dore uyu muntu arahanga ugiye ko mu buryo kugati byanga bikunda reka ngiye none ninjire mu kubabwiza ukuri ati dore uyu muntu unyumve neza ati dore uyu muntu bakamufatira iwawe ariko abanatsa gatoya ntaguciye mu ijambo eh ijambo nkunda kumva abantu bavuga ngo imbere y'Imana nta cyaha cyangwa se reka nkubaze ikintu gitoya mbere yuko dukomeza wenda se nk'uko deviye mu ntego turimo ubundi icyaha kinini imbere y'Imana ni ikihe cyangwa se icyaha gito ni ikihe icyaha kinini cyangwa icyaha gito imbere y'Imana nsobanurira ibyo bintu imbere y'Imana icyaha gito cyaba kinini ibyo imbere yayo birangana ibi hake urakoze cyane ndagira ngo uze kuza kugira ngo abantu benshi bave mu neza gusobanukirwa cyangwa se namwe mudukurikiye muze kutubwira muri comment hanyuma tuze kumenya ukuntu ibintu bimeze niba yaje gukora subscribe share ndetse na comment ntabyibagirwa hanyuma urafuze ngo hari uburyo ngushobora kubeshya ukiza umuntu kuki bibiliya haravuga ngo uwakoze icyaha agihanirwa agihane kusebe kuki uyu muntu kandi ubuyobozi cyangwa se wenda leta ibereyeho guhana abanyabyaha uko bakoze amakosa wakoze imana niyo idahutira yego none uyu muntu yakoze ikosa uramuhishiriye sibyo wenda tuvuge wenda twinjire muri leta okay ya hello shote zacu turabakunda mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abana nawe aha ni kuri Nzaramya TV turabashuhuje mu izina rya Yesu aho muri mu bice bitandukanye nagabane ya Aziya Afurika ahantu hose hatandukanye ni gutya tubakunda tukabategurira ibintu byinshi bitandukanye uko mujyana no kurikirana bigisha batandukanye abakozi b'Imana baririmbye baciye ahangaha hanyuma rero turongeye turagarutse nanone mu kiganiro tugiye kubagezaho yewe ni mushimi imana Bosco mumenyereye kuri habura gato ndabize murankunda kandi nanjye ndabakunda mu izina rya Yesu aha ni kuri Nzaramya TV imana ibahe umugisha hanyuma rero nkuko mubimenyereye dukunze kuba turi kumwe n'abantu benshi hano kuri Nzaramya TV uyu munsi tubafitiye umutumirwa tugiye kuganira nawe cyangwa se tugiye gufatanya kugira ngo uyu munsi ugende neza reka tumwegereze wahawe ikaze amahoro y'Imana abane nawe urakoze cyane ya ni gutya rero twageze gutya turimo turakubona umukozi w'Imana twumvise ubuhamya bwawe butandukanye kandi wakoreye Imana kuva kera ibigwi byawe birahari wenda abantu baza kumenya ubundi iyo muntu turi kumwe ninde uri muntu ki uri umusore uri umugabo amazina yawe abanyarwanda cyangwa se n'abandi bakeneye kukumenya uratangira utwibwira wibwira abagukurikiye urakoze cyane imana iguha umugisha amazina yanjye nitwa Kamanutse Asiyeli ndi umugabo ufite abana bane umudamu umwe nkaba ndi umuvugabutumwa ibisigaye imana iduha n'umugisha yes urakoze cyane ya nkuko mubyumvishe rero aravuze ngo ni umugabo kandi koko ni umugabo ufite abana bane ngo ndetse n'umudamu umwe imana iguha umugisha wakoze kwitabira ubutumire bwacu ni gutya rero uyu munsi twabateguriye insanganyamatsiko tugiye kuganiraho muri buze kudufasha mukoze w'imana tubwiye kuri umuvugabutumwa kandi nibyo koko twavuze ubutumwa ahantu hatandukanye ariko hari ikintu cyinshi abantu benshi bakunze kwibazaho ngira ngo tuganire tuze kuganira hanyuma dukura abantu mu rungabangabo cyangwa se dukura abantu mu rujijo tuze kumva icyo Bibiliya ivuga kuri iki kintu abantu benshi bakunze kumbaza cyangwa se barambaza bati kubeshya ni icyaha hanyuma bati se kubeshya nimba ari icyaha kuki hari abantu bagiye babeshya imana ntibahane cyangwa se abandi babeshya imana ikabahana hanyuma uyu munsi ndagira ngo tuze kuganira namwe mudukurikiye muri comment waza kwandikamo hasi igitekerezo cyawe
mbwire kubesha n'icyaha nimba atari icyaha bibirya bibicyaha byari cyangwa se nimba ari icyaha n'iryari bitaba icyaha muri comment hanyuma ntewe yego gukora subscribe share ndetse na comment kugira ngo umurimo w'Imana ya ugende neza hanyuma tugiye gutangira rero utubwira nyakubaha kabanusasiye ubundi kubesha mu byukuri n'icyaha urakoze cyane kubeshya birimo ibice bibiri hari ukubeshya y'icyaha hari no kubeshya bitari icyaha ati gute reka tuganire uravuze ngo kubeshya harimo ibice bibiri kubeshya ngo harimo icyaha harimo hatari icyaha hanyuma ugiye kutwinjirira ingozi utubwire ariko uza kuza kwifashisha ijambo ry'Imana utubwire n'iryari bibi cyaha cyangwa se ni gute wabeshya ntubukoze icyaha cyangwa se ni gute wabeshya ukabukoze icyaha tubwire urakoze cyane Imana igumugishe urabona mu buzima busanzwe umuntu agomba kutugukunda kubeshya ndetse rimwe na rimwe hari umuntu ubeshya undi kabisa bikagaragara bakabana kwangana biturutse kuko mubeshya akanababara cyane ariko yaza kureba agasanga uko mubeshye byamugiriye umumaro Yesu nashimwe cyane amen rero gura mukubeshya hano ukuntu ushobora kubeshya undi muntu ugasanga ibyo mubeshye ni ukuri bikamugirira ikibazo kigakora kuri we reka sorry ntabwo muciye mu ijambo mukozi w'Imana urakoze reka nkubaze wenda duhere ku by'abantu bakunze gukora narebye kumwe n'umuntu mu modoka kandi twajyaga Nyabugogo tuvuye hano Sonatibe hanyuma umuntu aramuhamagara kuri telefone aramubaza ngo uri he turi kumwe mu modoka aramubwira ati ubu ngubu ndi Butare rwose niho nagiye ntago wambona uyu muntu yakoze cyangwa ntiyagikoze mwarimu ahagana hehe twari turi mu modoka turi Sonatibe turi kwerekeza Nyabugogo uwo muntu yakoze icyaha ni gute yakoze icyaha watubwira ute yakoze icyaha cyangwa se nihe mpamvu umenye ute ko umuntu akoze icyaha abeshya umva mu buzima busanzwe nk'uwo muntu niba yaramubwiye ati ngiye ngeze igitarama kandi yibereye mu mujyi wa Kigali wenda yaramushakishije nk'ubufasha ashobora kumva amuzi kubera uko baziranye akaba yamubeshya akavuga ati wende mu rugero rusanzwe reka mubwize ukuri ushobora nko kumpamagara njyewe ndi Butare ndetse nawe uri Butare nkaba nkurimo ideni ry'amafaranga burya amafaranga niyo akenshi atuma tukunda kubeshya rero wampamagara gutya nkumva ko ugiye guhita unyishyuza y'amafaranga wampaye nkakubwira ati ubungubu ndi igisenyi kandi nibereye ndi Butare uri Butare nawe uri Butare ariko urebe ukuntu biri cya ushobora kuba nkubwiye ngo ngende igisenyi ahubwo ugahita umutima ukubita ni ku ideni ugiye kunyishyura kandi ugasanga ahubwo atari ryo ugiye no kumbwira ikintu kiza cyangwa ugiye kumpa ikintu kiza ariko kubera ko njyewe mu kubeshya namaze kubigira ikintu kimbamo cyo kubeshya nakubwira ko ngende hari kuko byamaze kunyingira none hari ukubeshya rero umuntu ashobora kubeshya yirengera bikamubyarira icyaha hari no kubeshya ushobora kubeshya ntibikubyarire icyaha urugero ngiye kuruguha no kuvuga ngo umuntu ashobora kukubwira ati mushime Imana Bosco uramuzi ati ndamuzi turiya muntu ndi bumufungishe byanga bikunda isatanu arabagiye muri gereza ngiye gushima Imana Bosco nkabamuzi ariko simbi kubwira igihe nkabikubwiye rero ko mbikubwiye wahita wahamu ku mutima ukavuga ati se ibintu byagenze gute ukagira amagambo menshi ukagira n'ubwo ariko njyewe ukimara kumpamagara ukambwira ati arabagiye muri gereza ndushaho kukubwira ati banza umbwire impamvu yamara kumbwira impamvu nkumva ya mpamvu irakomeye nakumva ikomeye kuko uri mujyana muri gereza kandi njyewe wanjye mutima mvuga ati byanga bikunda uyu muntu ashobora no gupfira hariya namaze kubibona neza ukamamagara ukambwira ati akongera kama kambwira ati ese konje kugira ngo mufate mujyane genda undebe ari mu rugo aho ngo ngahita mubwira ati yewe ngeze mu rugo kandi nawe nageze
ntanabona agiye ngeze mu rugo nsanga ntawe hari sinzano yagiye okay twifashije biri ijambo ry'Imana kuri tubwire buretse umwe buretse unyumve neza twifashije biri ijambo ry'Imana kuri tubwire ahagana he buretse umwe ntangaha mu byahishuwe ibyo bya 12 umurongo waho wa 15 haranditswe ngo hanze hazabimbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora ukunda kubeshya akabikora ukunda kubeshya kanabikora uwo muntu ukunda kubeshya akabikora ariko ari n'umuntu ukunda kubeshya ntabikora no kuvuga ngo bereze gato banze nyumve neza nsubire inyuma gato banze nkurangirize ni ukuvuga ngo wa muntu namara kumpamagara uri kubyumva mubwiye ngiye maze kumubeshya yuko wowe udahari kandi uri hari uri mu rugo ariko ngiye namaze kumenya diru neza ariko ndavuze ati uriya mwana ni inzira karengane uriya mwana ninda mukamutanze kuriya bakamugirira nabi ngiyewe amaraso ye ashobora kuyabazwa nshobora rero kubwira uwo muntu ati ntawe uhari bitewe n'uko ngiye ubwanye umutima wanjye nanze kubashobora kukugirira nabi okay reka dusipoze ko nk'urugero hari ukuntu umuntu ashobora gutanuka nk'araruguru yirukanka ukabona abantu barimo baramwirukankaho sibyo ariko wabona ukuntu yabaye ukabona arambereje yikubise nko mu nzi wawe ajye nko musigitanda ararya neza abantu bamwirukankaho bakaza kuvuga ati ari hehe tumugirire nabi ari hehe tumwike urwo ni urugero ndigugu ati ntawe unyuza bakagufata ati ntawe unyuza ukavuga ati ntawe uhanyuze ati murebe iyo hirya iyo ngiyo ubanza ari uyu mwunganiye aho ngaho ububeshyi sibyo ariko muri uko kubeshya uri kubyumva babyita kubeshya ariko muri uko kubeshya ntabwo ari uko kubeshya imana yagushyiraho icyaha icyo cyo ntacyo imana yagushyiraho wumva icyaho yagushyiraho icyaha umuntu yongeye kumara akavuga ati dore ngo uyu muntu arahangaha ugiye nko mu buryo kuvuga ati byanga bikunda reka ngiye noneho ninjire mu kubabwiza ukuri ati dore ngo uyu muntu unyumve neza ati dore ngo uyu muntu bakamufatira iwawe ariko uretse gatoya nta guciye mu ijambo ijambo nkunda kumva abantu bavuga ngo imbere y'imana nta cyaha cyangwa se reka nkubaze ikintu gitoya mbere y'uko dukomeza wenda se nk'uko deviye mu ntego turimo ubundi icyaha kinini imbere y'imana ni ikihe cyangwa se icyaha gito ni ikihe icyaha kinini cyangwa icyaha gito imbere y'imana nsobanurira ibyo bintu imbere y'imana icyaha gito cyaba kinini ibyo imbere yayo birangana urakoze cyane ndagira ngo uze kuza kugira ngo abantu benshi bave mu neza gusobanukirwa cyangwa se namwe mudukurikiye muze kutubwira muri komenti hanyuma tuze kumenya ukuntu ibintu bimeze ntibibagirwe gukora subscribe share ndetse na komenti ntibyibagirwe hanyuma uravuze ngo hari uburyo ngo ushobora kubeshya ukize umuntu kuki bibiliya haravuga ngo uwakoze icyaha agihanirwa agihanirwa si byo kuki uyu muntu kandi ubuyobozi cyangwa se wenda leta ibereyeho guhana abanyabyaha uko bakoze amakosa imana niyo idahutira si byo none uyu muntu yakoze ikosa uramuhishiriye si byo wenda tuvuge wenda twinjire muri leta kugira ngo wenda n'abantu tuze kugira sansa tubijyanamo kandi tubikorere bizane yego wenda muri jenoside umuntu yakoze iki icyaha yishe abantu amaze kwica abantu wowe uramuzi wambonye uramuhishiriye uri gukora icyaha cyangwa nta cyaha uri gukora reka nkubwire uretse mbanze nkubaze usobanurire rimwe wavuze yuko uhishira umuntu wenda kugira ngo atajya mu kaga cya mbere niba mubona baramurihisha ibintu yangije bya wa muntu cya kabiri arakatirwa igihano leta itubwira sibyo nituza tuze kubishyiramo neza tubijyanishe n'ijambo ry'imana kugira ngo abantu bave mu rungabanga bo kuko tumenye kubeshya ni icyaha cyangwa se tujye tubikora no kwirega tuze kwifashisha ijambo ry'imana hanyuma murakoze uyu muntu abakoze icyaha cyangwa nta cyaha abakoze nakubwiye ko harimo ibice bibiri harimo ikibi cyaha imana ikanacyandika hari n'icyo ubeshya ntikibe cyo kandi
kigaragara imbere y'abantu ko wabeshye. Noneho urakoze cyane uvuze ijambo ryiza cyane ndanagukunze. Ariko reka mbanze gatoya nanjye nkubaza akantu gato. Eh ndagusubiza. Urabona muri leta nubuze uvuze bya leta na leta. Umuntu iyi leta. Umuntu ucyunda umutwe. Unyumve neza. Undi muntu akaza akavuga ati toka wa gicucuwe. Ntabwo wa muntu uvuze ngo toka wa gicucuwe bari mu mujyane. Urukubyumva? Aho barajyana wa muntu uciye umutwe. Noneho imbere y'Imana ukuntu ibintu bimeze. Genda guha urugero. Imbere y'Imana uvuze ngo toka wa gicucuwe. Umwuka w'Imana Imana ikakubwira ati ngo wowe w'umunyabwenge mu bwenge watsindwa. Nta bwenge wabana wamuhabwira ngo uko umwise igicucu wegende umuha ubwenge aho ngaho gutsinzwe. Ariko wa muntu wacunda umutwe baramujyana. Ariko wa wundi wavuze ngo motoka gicucu we nta buremere bari bubihe. Ariko imbere yayo uri kubyumva, imbere yayo hari ibintu bibiri abarokore batwumva, umuntu wese ubyumva abisobanukirwe. Imbere yayo ku muntu uvuze ngo toka wa gicucu yari umuntu w'umunyamasengesho, hari ikintu cyitwa ubwenge, sibyo? Yari umuntu w'umunyamasengesho, niho agomba kumenya ngo uriya muntu namututse. Unyumve neza, Imana ikaba akaza akagusaba imbabazi. Wa muntu nawe waciye umutwe, yari umunyamasengesho, aragenda aganirwa cyacyaha imbere y'abantu bigaragara agafungwa. Ariko andi wavuze ngo toka ntago ari bufungwe. Uri kubyumva? Ariko na nyirubwite aje akareba ntabwo yakubonamo ikosa na rimwe. Kuko ari uhisha umuntu n'ubwo undi ngo toka. Bijyanga bikunda bibumbiye ku bantu bagimanye isengesho bibumbiye ku kantu kamwe. Uri kubyumva? Nta mutima wawe gucura ubanza ukavuga ati bijyanga bikunda ngiye nkoze nabi nkwiye gusaba imbabazi. Ahubwo ahantu dutsindirwa, umuntu wese atsindirwa, ni ukutamenya ikintu yaba icyo yabeshye, sibyo? Yaba n'icyo yakoze, kudaca inyuma gato ya gusubira inyuma gato ngo yibuke icyo yakoze, abe yasaba iki imbabazi. Noneho rero ntabyumva neza, ariko ngiye gusubiriremo. Hari uko imbere y'Imana ibyaha byose ngusubiriremo birangana. None wenda tuze kubijyana tugenda kugira ngo tutaza gutwara umwanya munini, tuze kugira aho turi buze gusoza, tuze gushyiraho conclusion. Hanyuma uyu muntu wahishiye umuntu wakoze icyo cyaha mu rwego rwo kugira ngo batamufunga ari gukora icyaha nyine, kubera ko yamuhishiriye yaba amuzi yaba atamuzi, iyo amaze neza gusenga akamenya ko adashobora kurema umuntu, adashobora no kurema agashishi. Iyo umutima we uje ukamubwira ati uyu muntu uvuga ko ntawuhari, baragenda. Ariko umutima uvuze ngo arahari, bakamwiciraho imbere areba. Ndakubwiza ukuri, umutima usigara umurya. Uretse wumve, umutima usigara umurya. Uranyumva neza? Akavuga ati ariko iyo nyibimenye mbababwiye kandi ntawuhari. Bibi icyaha rero, bibi icyaha, kuko abamwishi baramwishi, ariko we agiye gusigarana ikintu cyitwa imvune yuko yagize gute yamutanze. Ikintu nari nakubajije nyakubaha akamanutse, nakubajije ngo njyewe nishe umuntu, yego uranabizi neza, ehe waranambonye, yego umuntu arapfa, none baje kunshaka, ehe uzahonde, wendure n'inshuti yanjye, sibyo? None ngo nishe umuntu ureba, urumva, bakaba banshaka ngo bampane, kandi nibampana wenda biri bukubabaza, numishira, uraba ukoze icyaha cyangwa nta cyaha uraba ukoze. Kuba warishe umuntu ukica umuntu, njye mbireba mbizi neza, naribonye neza, atari ukuvuga ngo wenda ngo ni umuntu ubimbwiye, ariko bakaza kugushaka kugira ngo ubanze ubyozwe ibyo wagize gute wakoze. Dore ikintu ngomba kubanza gukora, ngo ubanza gukora nkamenya ngo ese uyu muntu bamuka bamufashe ntabwo bari bumwice, ese ari bufungwe nyuma azasaba imbabazi, nkabanza nkamenya ibintu bibiri. Ibyo bintu ushobora kutagira amahirwe yo kubimenya, ariko igihano ashobora no kuba wenda ari bunapfa.
Yes. Ariko yakoze icyaha. Eh. Urumva? Ehe. Kandi agomba kugihanirwa. Agomba kugihanirwa. None numuhishira nicyo ashaka kugira ngo abanyarwanda. Urabukoze icyaha cyangwa ntacyo urabukoze. Numuhishira. Aho ngo urabukoze icyaha. Ah, urakoze icyaha. Urabukoze icyaha kuko ndo kugira ngo ndumva rero kubesha ari icyaha. Kubesha ni icyaha ariko hari no kubesha gitari icyaha. Aho ngo kuko ni ibintu bibi ndarwangira byiza. Ni ibintu bibiri reka nkubwire nange. Prețigat. Ajya kuri boutique umuntu nkabugira ati rero ndashaka ibyo kurya unyumve neza ndashaka ibyo kurya amafaranga ndi buyazane saa sita uri kubyumva akabimo yewe nkarya saa sita sinyazane unyumve neza nge akamwe ibyo kurya nkarya ariko saa sita sinyazane ariko nonye ngahora mvuga ati ishyaka ryanjye nibyo kuza kumwishyura rya deni mu mutima none wowe waribona kandi turi kumwe uravuze ati isasite wa muntu kandi igihe bashobora kukubwira ati wa muntu wa muri kumwe ko yajyanye ibyo kurya saa sita zikagera katazanye amafaranga bimeze bite abo ntabwo yaba ari umwambuzi ukavuga ati ashobora kuyazana wenda ubwo ntabwo yari yayabona ariko ari buyazane none hari umuntu ushobora kubikora ku bw'inzara akagenda akabeshya ku bw'inzara sibyo bakamuha ibyo kurya akaryamara kurya akavuga ati rero nubwo ngiye gushakisha uburyo haba ejo bundi ndibwishyure rya deni ry'ibyo kurya nafashe ariko se urumva ndiribuze kuza kujyamo ngira ngo turi ku jambo rivuga ngo kubeshya ikironyonyo cyo kubeshya ni ukuri noneho kugira ngo tuze kwinjiramo tuze no kubona umwanya wo gusoza bantu dusobanurire ukuri ni iki ukuri katubire bano muri bibiliya dusomana mu migani ibice byabo birindwi duhera no ku bice umunani umurongo wa makumyabiri gendera mu nzira yo gukiranuka no mu nzira z'imanza zitabera kugira ngo ntugishe abakunda ntugishe abakunda atunze mbisome neza ngo nsubiremo ngo gendera mu nzira yo gukiranuka icyo ni icya mbere no mu nzira z'imanza zitabera icyo ni ikintu cya kabiri kugira ngo ntugishe abakunda ntugishe abankunda nuzuze ububiko bwawe kugira ngo nigishe abankunda nuzuze ububiko bwawe gendera mu nzira yo gukiranuka no mu nzira y'imanza zitabera Yesu nashimwe cyane. Amen. Uravuze ngo ukuri ni iki? Yes. Bibiliya akenshi ari n'ahantu havuga ngo muzamenya ukuri. Ukuri kandi ukuri niko kuzaba abantu. Yes. Umuntu wumva iri jambo bishobora bakeya. Ukuri gushobora abantu bake cyane. Hari umuntu wamaze gusenga imana yiyegurira imana uwo muntu umwuka wera cyangwa roho mutagatifu ukamuzaho uwo muntu agomba kugendera mu kuri no mu manza zitagize gute zitabera mu gihe twebwe turebesha amaso yacu nta n'imana iturimo wanze imbere kuko tuziranye tujye hirya wenda tuze kuza gusangira nk'agacupa kandi wibye telefone nkaza kuza guce imanza zibera nkavuga ati uyu muntu turamuzi ni umukozi w'imana ati ibi bintu ntabwo yabikora unyumve neza ati uyu muntu turamuzi rwose reka ahubwo nibyo bintu bivuga ntabwo nzabiri kandi telefone wayitsimbye uri kubyumva ariko iyo wamaze kumenya imana nayo ubwayo ikurimo kwa kuri kwita kuza kukakubatura iyo kwa kuri rero utagufite uruhukura ahandi hantu habi none se
Negute ushobora gufata ukuri n'ikinyoma no n'ikinyoma ukabihuza bikene Imana ibaho mugisha kudukurikira hano kuri Nzaramya TV turabasabye inkunga yanyirakenewe none se wowe urabyumva gute kubesha ntabwo ari cyaha twandikire muri comment utubwire hanyuma utange n'ibitekerezo nkuko usanzwe mumenyereye rero koresha ya ushyigikira umurimo w'Imana njewe ndi mushimi Imana boss kuhabona gato hano ni kuri Nzaramya TV hanyuma ushobora kugira gutya ukagenda ukagera ahantu bitwa iribariyera muri telefone ya muri mashini yawe iribariyera TV naho ugakora subscribe atusangayo hariho ibintu byiza hanyuma rero umukozi w'Imana wakoze kudusura kuri nzakoze namwe Imana ibaho umugisha hanyuma ushobora gukenera kuduhamagara cyangwa se kutwunganira wahamagara 0782 5 5 6 5 4 ukoze Imana watanga nimero zawe urakoze 0782 8 8 8 8 8 2 8 6 yes ni gutyo nyine waduhamagara cyangwa se ugahamagara manager 0782 komeza manager 0788 ya 59 yego 84 ya 26 ya Imana ibaho mugisha wo ni manager director wo ku Nzaramya TV chambo hanyuma rero Imana ibaho mugisha mukomeze kugubwa neza reka tusoze dusenga ko kuruzana rero nashyiraho ni kubeshya kubeshya mu byukuri ni cya ariko hari naho ngubeshya n'ubukoze cya ariko mujukuri iyo ufite mwuka wera akuyobora icyo gukora cyo kuri koza turasabwa iki turasabwa gusenga Imana Imana ikaduha mwuka wera ni uzatuyobora mu kuri kose kandi uwo mwuka ntago ayobya niko Yesu yavuze ngo ntago ayobya n'uwo ufite ingeso yo kubeshya ukabeshya buri munsi ukabeshya no ku bintu kintu kitagira icyo kigutwara ujya amenya ko nta mwuka w'Imana ukurimo inshuro nyinshi kandi uzarebe yukunda kubeshya ntago ubu mwizerwa sosete ntago kwizera mu by'ukuri kubeshya ni bibi ntukajye ubeshya kubeshya n'icya kandi uzabisohojwa na mwuka wera Imana ibahe umugisha mushima Imana boss kuhabura gato Imana ibahe umugisha cha nakagaruka.